Sadece meyveye çimeniz var bu. Ma la fuga lì vera. Ma lì vera non è di qui, ma c'è. E vuoi cantare anche te per tirare? Non è la fuga, ma non è la fuga. Ma è la fuga. Ma c'è il brutto non può dire. Ma è piena la mamma. Uscumi a hindu se è spiego, non sanno che. Ma io non voglio giocare, già non ci mi ariko ma sha dereka tubyishimira ariko businzi ko bishimye kubera ubu nabwo bacyatse ikibazo kimwe Benito wa mugabo we yashatse yamutinda ariko amufata nabi bishoboka reka shatse baba batabyishimye mwana wanjye ariko si Imana ko byakagenze umuntu ko yashatse batabyishimye yaba atagwaye mu gishopo kuki nagari pizza none se uriya murumwe nawe Nusura mungu na weka wani na umawe niza hafari kibazo. Erika maa kia gomba kuwa kuwa mungu na weni ni ya sigara kwa njini ya gomba kwa sigara kama hozi ya mari. Nagubu siwa gomba kuna nila. Mungu. Nagubu siwa uzidu kama sigara wafite. Kitu? Ewa jia kuwe kukie. Kwa kari mwuzi kuzi. Lirenze. Lirenze. Uribo njishari ya kujana mkabuwa muka janu mwendo. Waya waya nani kwaya kuchimere. No, I will go on to Vogue. Tuliba with a panacunga consigned the Jane Snapsy. Uran, you should can you shall have the Jane to Zajan and all you. The chume, man, who's ambitious. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Then you will not have a mirror for you.
wanje rero bati umugani mu Kinyarwanda ariko se we nkukiriyeho utaraburogagira ngo yabure inya ntabwo yabye burungurutse uze samaze kubona isi n'umwe ntabwo azongera buriye oya ntabwo yari reba hariya hirya ku ifu y'amasaka aho muvuga reba Akuriya mwana nawe yaragowe. Yaragowe kabisa. Shamari. Mukuru wanjye yarahangayitse pe. Yarakubititse mu buzima. Ugira umugabo mubi niyo watwaye ntuwibyara. Nyine nge nkeka kwiranda mu kuvamo ari uguhora ari hasi ari hejuru n'umugabo we batongana barwana. Nge nakitse kuwenda nicyo cyabajyara ivanyemo. Nabyo byashoboka ariko mana ni izina ry'Imana ku yamasengesho pe ariko nta kiburya mu buzima niko bigomba komera sha biragoye kubyakira biju kandi mama twara byakiriye nyine gucya buri wese yabyakira nyine akabyumva ko ari ibintu bibaho ariko kuri biju na kuri Benita ni ibintu bidashoboka kugyanga za byakire biragoye mu buzima niko bibi sina namubonye mu museze ariko nari iri ngutfungiye tugende twakatishije ya saa 8 babona ziturenganye narangiye zose buriya mama ni wabitekereje wenyine aho bigize mu nawe kutsemba bazimpaka kwa munsa hinduka nyinshi ahubwo mama ni wabitekereje picha inkarabe ngiye wari kusama kwa mukuru wa ndabara ahubwo ngo nzazi ego uzukuna gushatse numbaga kazongera kugaruka mu rugo kabisa numbaga natoroje nkemera amazaba ku musozi hanyuma usimana mishimi mama n'umwana mwiza ahubwo se ngo bene yagiye hanze mera amaze imyaka ibiri agiye hanze nabiri gusa ikinakora ni uganira na ku telefoni eh ntamwaryongoye
hakuza kumfasha imirimo koko aha amazi ko ni mbere kwicara muri izi ntebe muri izi ntebe za ko agiye suka dusiga ubundi wajyaga ngaho ni murekera aho reka dusenge dushimire imana nanushobora byose nibyo gushimira kuba ndi kumwe hamwe n'umuryango wanjye ngiye kuguhimbaza ibyo nkorera byose kandi nanjye ibyo byose